bakunzi ba radio iteme turi kumwe kuri uyu mugoroba ni ku itariki ya 14 ukwezi kwa 7 mwaka 2020 ni turashimiye Jean Paul mu kiganiro cyanyu uyu kiganiro cyo kuri mugoroba ikiganiro ni igihe niki nkuko nabi basezeraniye nababwiye ko tuzabagezaho gahunda y'ibiganiro bishya kandi uyu munsi wo kwa kabiri tukazawuteganyiriza ikiganiro igihe niki ikiganiro n'ubusanzwe kitari gishya mu biganiro nagiye nkora mu minsi yabanje tukaba rero cyakora ari gishya ahangaha kuri gahunda za radio iteme kizajya rero buri wa kabiri w'icyumweru kandi kikazaba ikiganiro kizakomeza gahunda nk'uko twakora itangiye gukomeza gukangura abanyarwanda kufatanya kugira ngo twigobotore ingoma y'igitugu twigobotore akarengane kamaze kuba karande kamaze kuba ko cyangwa se kumenyerwa mu banyarwanda banyarwanda abanyarwanda kazi reka mbahe ikaze muri ikiganiro cyacu mu kanyikano cyacu kirabagitangChiratatu uvarare kamagana Abantu ku mirenge bashaki wamazina uramano kuramoka kwirirwa byo biragurwa Yeah.
ikaze muri studio za radio iteme nongi kwa ikaze bakunzi ibiganiro byacu ndagira ngo nongere mbisegureho kubera akabazo technique ariko ibiganiro byacu bikaba bitangiye nkuko mwateye rero imboni kuri gahunda y'ibiganiro byacu kuri uyu mugoroba ndagira ngo duhere ku nkuru yo muri Congo inkuru yicikamo kabiri ry'umutwe wa NDC Renove umutwe ushyigikiwe na James Kabarebe ndetse na RDF muri rusange niba ko twabyita umutwe wagiyeho kuva kera cyane akaba ari umutwe wa Mai Mai ikomeye imaze igihe kinini cyane yari yivanga mu bikorwa byo kwica impunzi muri Congo abanyarwanda cyane cyane yibasiye abanyarwanda uwo mutwe rero ukaba uyu munsi ba mise na kwitana ishize bavuga ko wacitse mu bice bibiri ndetse umukuru wayo General Guido yakaba yagiye ku ruhande muraza kwibaza rero niba ibi ari ibisanzwe kubera ko uyu mutwe wamaze igihe kinini cyane widegembye ndetse rimwe n'imwe akavuga ko ufata intwaro ku gihe cya President Kabila uzivanye ngo bakabone intwaro bazikuye muri leta ariko abandi babikurikene hafi bavuga ko ndetse n'amafaranga bayakuraga nko muri bayakuraga muri mu Rwanda RDF umutwe washyizweho na Kabarebe nako wagiye ufashwa na Kabarebe uyu munsi rero bakaba bavuga yuko noneho ngo wacitsemo kabiri kabiri rero umuvugizi wayo witwa Désiré Ngabo bavuga ko ari watangaje icikamo kabiri y'umutwe uyu mutwe wagiye wibazwaho byinshi n'itangazamakuru mpuzamahanga za RFI, za Al Jazeera n'izindi itangazamakuru ryigenga bose bagiye bibaza imikorere y'uyu mutwe n'ukuntu uwo iyindi mitwe yose bayihiga ariko byagera kuri wo ntibagira icyo bagutwara ndetse abandi bakoze analyse zigiye imbere gato bakavuga ko ukingirwa ikibaba n'iyi leta ya Congo icyo gihe ku bwa Perezida Kabila ufatanyijwe ingabo zifatanyije na Kabarebe ndetse bakanavuga ko umujenerali witwa Innocent Gahizi yabaga ariwe ushinzwe kuproteja ejo rero mu minsi yashize bavuze ko wacitse nk'ibice akaba ari ikintu gikomeye cyane abantu benshi bakwiye kwibaza niba atari imitwe kubera icyo cyasha cy'uko NDC Renove cyangwa se Guido ari umuntu washakishwaga n'ubutabera noneho bakavuga ko gukorana nabo bizabagora kubera inyungu zindi bafite mu Misiri imbere. Iyi nkuru ndaza kwigarukaho mu kanya nyirambure ariko reka ngaruke gato kuri iyi nkuru yo mu Bubiligi nayo ndi bugarukeho mu kanya ariko mbabwire ibikubiyemo. Mu Bubiligi murabyuka ko intore zari zasaze mu minsi yashize zivuga ngo u Rwanda nirwo gihugu cyonyine cyo mu bihugu biri munsi y'ubutayu bwa Sahara ngo kigiye kwemererwa kuzajya kijya mu Burayi ngo kubera uko cyitwaye muri COVID ngo uko cyitwaye cyagiye kemura ikibazo kijyanye n'indwara ya COVID Bubiligi rero ukaba bwavuze ngo mumbabarire navuze ko Bubiligi European Union cyangwa se umuryango w'ubumwe bw'u Burayi wemereye u Rwanda mu bihugu bikeya bigomba kwemererwa kujya mu Burayi ko bwo nta kibazo ariko ububirigi bukaba bwabwiye ati ibyo ntago ntimutangire kwishimira yuko iyo gahunda yenda nuko mwabisomye mu nyandiko yuko twabareka mugahita muza nkuko byanditswe European Union nuko yabivuze ububirigi buvuga ko butazubahiriza ayo mabwiriza no kuvuga ko atari visa Schengen ababirigi bashobora kutazubahiriza cyangwa se batazayitanga kugira ngo abanyarwanda bajye muri ibyo bihugu kandi mubizi neza ko aribo ubusanzwe aribo bafite ijambo rikomeye muri mu Rwanda ambasade yabo mu Rwanda ndetse benshi bemeza ko ariyo ifite ambasade iri stable mu Rwanda benshi bayinyuraho kugira ngo babone ziriya visa za Schengen iyi rero turayigarukaho mu kanya nayo mu biganiro nako mu kiganiro kirambuye ntabwo kirambuye cyane ariko turaza kuyirambura mu kanya katari karekare cyane turaza kandi kuvuga kuri ifungwa rya Calixte Sankara no kuburana kwe aho ejo hajemo izindi
bazanyemo ibindi bintu bishyashya aho bavuga ko ngo noneho ngo leta ya Zambia nayo nyuma y'u Burundi bavuze ko leta ya Zambia noneho ngo ariyo yahagurukiye gukuraho leta ya Kigali ngo ibyo akaba ari ubuhamya Sankara yatanze. Murabyumva ko ari imitwe barimo gukora nyuma bije nyuma yaho umu damu wa perezida wa Zambia yagaragaye i Burundi mu gushyingura no kurahira nako kwa perezida mushya w'u Burundi. Gero ntabwo ari coincidence ku Rwanda ni nako kubana Rwanda yarwanditse amagambo nkari yahubwo hari iyo connection ihari turaza kubigarukaho nabyo mu kanya katari karekare cyane. Intara y'amajyepfo ibi nibyenda gusetsa ni comedy yakoze ihererekanya bubasha. Iyi ntabwo ndi bwigaruka rekanye ivuge nyirangize. Yakoze ihererekanya bubasha cyangwa se remise reprise no kuvuga ngo hagati ya guverinere murabizi ko guverinere wari ukuriye uriya iriya ntara ari Emmanuel Gasana Rurayi akaba rero ubu ari mu mazi abira ndetse nubwo RIB vuga ko ikimuhata ibibazo ariko ntabwo afite uburenganzira bwo gutaha. Ubwo rero RIB ndetse na mwene wabo Gatete ministre wo muri infrastructure nawe uyu munsi bakabandika inyandiko zivuga ko ari infrastructure yasinye ariko izina rye ntirishobora kugaragara. Reka ngarukiye kuri Gasana. Remise reprise yakozwe mu ntara ubundi iyo bakoze remise reprise cyangwa se mu cyongereza bakunze kwita handover. Iyo ugiye gukora handover ntabwo uyikora wenyine, ni nayo mpamvu byitwa guherekanya ububasha. Ikintu gishekeje ni ukubona itangazamakuru mu Rwanda ryandika rikavuga ngo hakozwe ihererekanya ububasha, bakabyandika bati remise reprise zakoze hagati y'intara donc y'ubuyobozi na Kongo bw'intara y'amajyepfo. Wari uhari ninde? Ni Anastase Shyaka n'umudamu uriya Kayitesi bashyize gusimbura Gasana ntawari uhari. None se banyarwandakazi inshuti namwe bakunzi b'ibiganiro byacu mumbarire mumbwire, ugiye gukora ihererekanya bubasha ku muntu ushobora gukurikiranwa ibyaha by'ibintu yaba yarangije muri iyo administration? Ubu koko niba hagira ibyo bagenda bagakora badahari ko aribyo twumvise Mironko yavugaga ejo bundi by'insinga mwinjira mukagenda mugatera insinga ahantu zitari zisanzwe ejo mukagaruka mubwiye ati dore ibyo twasanze, ubukora utkora remise reprise abayobozi badahari umuyobozi adahari ejo ibyo uzamugerekaho byose azabiburana ati bazamubwira ko yagize igihombo kingana gite iryo hererekanya rubasha ribaye rikajya gushyirirwa guhagararirwa na Anastase Shyaka nka ministre abo wo guverinere ubazwa ibyo bintu yangije adahari ari nimwe ni mu ntandaro zituma bamusimbura. Ngibyo rero ibyo mu Rwanda nta gishyashya kirimo ariko izo ni zimwe mu nkuru twari kuganiraho. Iyi ntabwo nyigarukaho ndaza gusubira muri ziriya nayo maze kubabwira maze dutangire ikiganiro cyacu mu kanya. Reka rero mbere yuko dutangira ikiganiro cyacu twumve inkuru. I'm so sorry, mumbabarire gatoya nongere basubize inyuma gatoya. Iminembwe naho hakomeje kuvugwa intambara ariko ndagira ngo mbasabe ikintu kimwe. Iyi nkuru ya Minembwe nubwo maze kuyisubika inshuro nyinshi mbasabe tuzayiganireho kuko ntafite amakuru ahagije. Icyo namenye gusa nuko hari imirwano ikomeye cyane yabaye uyu munsi kandi abaturage b'Iminembwe bakaba batabaza ni mu bice by'ahitwa mumbabarire ni mu bice by'ahitwa Gakenke Rukenke Mikenke ndetse n'ahitwa Karingi aho iyo mirwano irimo kuvugwa. Ariko nkaba nshaka ibirenze ibi kugira ngo nzabasesengurire inkuru ndetse n'abayifite mu ruhare. Ibyo ni mu kiganiro cyacu cyo kuwa kane umusibejo tuzabigarukaho. We'll be right back.
Niburanisha ryatangiye rikerewe kubera baregera indishyi bageze mu rukiko batinze ndetse naho baziye ibyuma by'ikoranabuhanga bibanza gutenguha bari muri gereza ya Mageragere. Majoro Calixte Nsabimana bakunze kwita Sankara yireguye hifashishijwe ikoranabuhanga rya video conference aho afungiwe muri gereza ya Mageragere. Yatangiye avuga ko hari perezida w'igihugu ataza kuvuga mu mazina wahaga inkunga umutwe wa FLN yavugiraga mu mugambi wo gushaka guhirika ubutegetsi bwa perezida Paul Kagame. Umucamanza ukuriye inteko iburanisha yabwiye uregwa ko ibikorerwa mu rukiko bitari ubwiru bityo ko ntacyo agomba guhisha.
Uwiregure yavuze ko mu mpera za 2017 bwana Edgar Lungu prezida w'igihugu cya Zambia yahaye Paul Rusesa abagina 150,000 by'amadolari y'Abanyamerika, kandi ko prezida wa Zambia yari yamwemereye kuzamukorera ubuvugizi mu muryango uhuza ibihugu byo mu majyepfo ya Afurika SADC. Major Sankara yabwiye urukiko ko ubusanzwe prezida Lungu yari yemereye Rusesa abagina miliyoni imwe y'amadolari aza gukomwa mu nkokora no kuba mu 2018 umukuru w'u Rwanda yaratoreye kuyobora umuryango wa Afurika yiyunze. Aha ngo yagize impungenge ko byazamenyekana saba Rusesa bagina kwihangana manda ya Perezida Kagame karangira. Yavuze ko mu kugaba ibitero ku butaka bw'u Rwanda bari bizeye inkunga ya Zambia, kuko mu magambo y'uregwa Rusesa bagina yafataga Perezida Lungu nka se wo muri batisimu akagira n'abacuruzi benshi bahunze u Rwanda bamufashaga. Aha kuri Sankara niho ingabo za FLN zahise ziva muri Kivu y'Amajyaruguru zikajya gukambika i Burundi mu ishyamba rya Kibira. Icyaha cyo kuri mu mutwe w'ingabo utemewe Major Sankara aracyemera, ariko akavuga ko nje mu mutwe wa FLN mu 2018, kuko uwo mutwe ngo washinzwe mu 2016. Uyu ni umwaka avuga ko yari komiseri w'itangazamakuru mu ihuriro nyarwanda RNC, rivuga ko ryashinzwe na General Faustin Kayumba Nyamwasa. Mu myiregure ya Sankara ntagaragaza uruhare rutaziguye mu byaregwa, akavuga ko yaguye mu mutego w'abarwanya leta y'u Rwanda yinjira mu bo yise ibigarasha, ijambo rikoreshwa n'umutegetsi w'u Rwanda buryita ababurwanya. Avuga ko mu 2016 ari bwo yageze muri Afurika y'Epfo afite umugambi wo kwiga, ariko hahurira n'abarwanya ubutegetsi bw'u Rwanda bibumbiye muri RNC, batangira kumwumvisha uburyo abasirikare n'abayoboke ba FPR bakomeye bemera General Kayumba kuruta Perezida Kagame, kandi ko bari mu mugambi wo guhirika ubutegetsi buriho. Yasobanuye uburyo bamuhuje na General Kayumba maze amwumvisha uburyo abacitse ku icumu rya genocide batewe amakubana na Perezida Kagame. Avuga ko yamwumvishije ukuntu bitari ngombwa guhanura indege ya Perezida Juvenal Habyarimana, ariko Kagame arabyanga atirengagije amakuba yari bukurikire. Mu bindi avuga ko byamuteye kurwanya ubutegetsi ngo yaba Kayumba n'abandi bacitse ku icumu bahunze bamubwiraga ko FPR ikiri mu ishyamba, Perezida Kagame yoherezaga abasirikare bakivanga n'interahamwe mu gutsemba abatutsi bari imbere mu gihugu barimo n'abagogwe. Avuga kandi ko mu bindi bamubwiye bikamuhungabanya ngo abasangaga inkotanyi mu ishyamba bagiye kuzifasha ku rugamba bavuye mu Rwanda bicishwa gudufuni ku itegeko rya Perezida Kagame. Umucamanza yamubajije icyamuteye kumvira abo barwanya ubutegetsi, kandi yaravuye mu gihugu ajijutse na cyane ko yararangije kwiga kaminuza mu ishami ry'amategeko. Uregwa yasubije ko General Kayumba atari umuntu usanzwe mu Rwanda, kandi ko kumuhindura byari ibintu byoroshye. Ati niyo mpamvu mu Kinyarwanda bavuga ngo ihene mbi ntuyizirikaho iyawe, nge nahuye n'izo hene mbi. Major Nsabimana Karikiste yavuze ko mu kujya mu mutwe wa gisirikare wa FLN atiyumvishaga ko ari umutwe w'iterabwoba, ahubwo ko bumvaga bagambiriye gukuraho umuntu bavuga ko yabahemukiye. Akemera icyaha akagisabira imbabazi, ni nacyo kimwe mu kwamamaza amatwara y'umutwe w'ingabo za FLN. Nabyo arabyemera, akavuga ko yabikoze kenshi gashoboka, yemera ko yakanguraga abantu gushyigikira babaga bagabye ibitero akanabatiza umurindi. Gusa ku kugaba ibitero avuga ko byose byabaga atageze ku butaka bw'u Rwanda, hamwe ngo yabaga ari muri Komore, ubundi ari muri Madagascar. Avuga ko raporo z'ibitero yazihabwaga na General Bernabe Sinayobye nawe akabona kubitangaza. Ku matangazo y'uwo mutwe avuga ko Jean Paul Karinijabo yayandikiraga muri Australia, yarangiza kumekaho sinyatire ya Sankara yari ibitse mu buryo bw'ikoranabuhanga. Yahakanye ko Uganda hari inkunga yabateraga, kuko ngo yataye muri yombi bibakiri mu biganiro byari bigeze kure. Kugufata abantu bugwate arasanga mu rwego rw'amategeko ubwabyo bitumvikana ko hari abo umutwe wa FLN wafashe bugwate. Avuga ko abo bafataga babikorezaga ibisaho bagera mu ishyamba bakabarekura. Yavuze ko yemera kumpuza ndengwa y'100% ko bahatiraga leta y'u Rwanda imishyikirano. Major Sankara yakunze kwiregura akoresha imvugo zakururaga amarangamutima ya hato na hato ku bari bakurikiye iburanisha. Ku cyaha cyo gucengeza amatwara yangisha u Rwanda mu bihugu by'amahanga, Sankara yavuze ko kuri we yumva ari umunyacyaha ruharwa. Yagize ati nibyo rwose kuri iki cyaha aho ndi ruharwa, kuko nabikoze imyaka 6. Yakomeje agira ati nagiye muri RNC ndabatizwa muri iryo dini ry'ibigarasha, nabikoze ku maradiyo menshi atandukanye. Ku byaha 9 yireguyeho byose arabyemera akanabisabira imbabazi ku gihugu ndetse no kuri Perezida w'u Rwanda Paul Kagame. Mu baregera indishyi barimo abo byagizeho ingaruka ku bw'umubiri ndetse n'ab'imodoka zabo zagiye zitwikwa n'ibyo bitero. Major Sankara asigaje kwiregura ku byaha 8 bisigaye iburanisha rizakomeza ku itariki 10 z'ukwezi kwa 9 uyu mwaka w'2020. Aha bagira ubusajwi rya Amerika, Nyanza mu majyepfo y'u Rwanda. Rakoze Eric bagira ubusa deka kuri imbere yuko yenda ngaruka kuri rubanza rwa Sankara. Ibintu bimwe ushobora kwibaza kuri rubanza, ariko ntagiye ku rubanza nyirizina, hari ibintu bimwe byagiye biranga byaje mu byumweru nka bibiri bishize, byose ushobora kwibaza niba hari isano bifitanye n'urubanza rwa Sankara. Hari icya mbere, urubanza rwa Sankara ruje nyuma gatoya yuko first lady cyangwa se madamu wa perezida
wa madamu wa perezida wa Zambia yagiye muri inauguration cyangwa se mu irahira ry'umukuru w'igihugu cy'u Burundi. Ni mu minsi mike nabwo aho General Kayumba yumvikanye nawe ubwo avuga ati nagiye muri Zambia. Imanza za Sankara ushobora kuzireba ukabona ko biriya bintu byavuze byose bashobora kuba barabicuze mu cyumweru gishize. Mwibuke yuko bagomba kumuzana mu rubanza mu kwezi kwa karindwi mu kwa gatandatu kurangira, ntabwo bigeze bamuzana kwa gatandatu cyangwa kwa gatanu, ntabwo bigeze bamuzana. Babaga amatekinike yabo ataratungana neza. Ejo bundi basanze noneho rero rubanza bashobora kubikoresha mu nzira diplomatique, bakavuga bati reka noneho ubwo twumvise ko abarwanya hari abavuga ko bajya muri Zambia, ikintu cyongera ko dufite uwo dushobora gukanga ahangaha byose akabisinyira akanabyemera. Nahoze mvuga ni 150,000 bivana umukuru w'igihugu, 150,000 uravuga ngo yakanzwe n'uko Perezida Kagame ngo abaye mukuru wawe. Mukuru wawe ni wawe wanako se ubwo nyimvuze ko yitwa kera African Union AU. Ugiye kumbwira ko abafite uburenganzira mu bihugu ajya gukora investigation mu gihugu ngo yazabimenya. Ni ibintu by'ibinyoma byambaye ndetse birimo ubugoryi bwinshi cyane nkuko bisanzwe, ariko nta gishya kirimo kuvuga ngo yabaye ngo Perezida wa African Union ngo none ngo yazabimenya. No, ibintu biteye ubwoba no kumva bashobora gukora ikintu nk'iki, ariko reka ne gutinda kuri ibi, nta nubwo umugambi wanjye ari ugutinda kuri ibyo ngibyo. Ariko nagira gusa nkore connection n'izo development, niba ari coincidence gusa cyangwa se niba byabishingiye no kuri ibyo bya Zambia aho bavuga bati okay ubwo twabonyeyo umukuru madamu wagiyeyo, reka noneho dutuke tuvuge ko perezida wa Zambia yagize uruhare muri kugira ngo babashaka ya diplomasi yo kugira ngo banze use nkaho wowe bakuhimiriye, kubera ko Sankara makuru dufite bavuga ko icyo gihugu aricyo cyamutanze. None se niba cyaramutanze cyaba cyaramutangiye iki, kandi wumva ko cyari gifite umugambi wo kubafasha? Yenda ashobora kuba hari n'amakuru bamwe bagenda na dosiye ofisiyeli dufite, ariko icyo nzi cyo nuko muri ibi bintu barimo kuvuga baravugamo Rusesabagina, bashobora kuba bafite abo bagendereye muri ibi ngibi ni Burundi bose. Harimo elema zose zijyanye na diplomasi ku Burundi na Zambia. Ubwo mu minsi iri imbere uzumva bahamagaye bati tuganire kuri ikibazo, bavuga ibi ariko kugira ngo nyine ngo babimiriye noneho baze gucisha bugufi bagire imigambi yindi bashobora kuba bafite impunzi zindi muri Zambia n'abandi bagendereye, kugira ngo babakange bakore babahabure bababuze hepfo na ruguru. Kuri iyi commentaire nako kuri iyi nkuru ndagiye ngo commentaire turi kumwe na Tabita Gwiza. Tabita, niba unyumva ikaze muri studio za Radio Iteme, mfite mbere yuko yenda ngira ngo usaba ko icyo wavuga hari icyo nashaka kugira ngo yenda, ntabwo ari ikibazo nibaza gihe nyine n'abandi benshi barabyibaza ndetse barabyandika. Hari development nako hari ibintu byose Leta y'u Rwanda yagize byo kujya isanga abantu iyo bahungiye aho bavugira, kujya kubahiga kugira ngo ibashyikirize ubutabera. Ikidashidikanywaho nuko harimo ubwoba bukomeye mu gihugu cy'u Rwanda, kuko yaba atari ibyo ntabwo umuntu umugani wandikira amatangazo muri Australia yagutera ubwoba. Ibi ntabwo byerekana ko Kagame akomeye nk'uko koko abivuga, ahubwo bimugaragaza nk'umuntu w'umunyantege nke. Navuga amalisti menshi ariko reka yenda nguhe ikaze muri ikiganiro, ariko noneho dufashe cyangwa se ufashe abadukurikiye kuri ika ya Sankara igenda ifata impinduka zitandukanye. Ibyo bavuze uyu munsi si byo bavuga ejo, ndagira ngo mwese mwarabibonye ko statement Sankara yakoze akigimara kugera mu Rwanda yagiye hanze twese turayifite, ibibazo bamubaje n'ibyashubije. Ariko uko imanza zigenda zegera imbere niko hagenda hazamo ibindi bishyashya, kandi arafunze aba ari muri gereza ntasohoka. Ibyo bindi bije bite impamvu uyu munsi bumva ari ngombwa ko ibyo bibazo babimubaza
reka nguhe ikaze muri studio Tabita, niba unyumva ijambo ni ryawe. Murakoze Jean Paul, ndagushuhuje shuhuje niba hari n'abandi turi kumwe mu kiganiro simbizi n'abanyarwanda bose badukurikiye. Icyo navuga kuri icyo kibazo n'ibi bintu bya Sankara n'uru rubanza arimo, navuga nti erega Sankara ntabwo ari we kibazo. Ese Leta y'u Rwanda ko yahereye kera kuva yajyaho, iyi leta ya Inkotanyi kuva yajyaho, ko bashimuta, bica, bafunga, harya ibyo byose byahinduye iki? Baca umugani mu Kinyarwanda ngo aho kwica gitera iki kibimutera. Duhereye kera tuzi ko hari abantu benshi bagiye bashimutwa, hari abo tuzi, navuga bake nibuka, hari ba Joel Mutabazi, hari abangaba baherutse gufatirwa muri Congo bakuriwe na Mudasiru na ekipe ye, hari Bankubana, hari liste ni ndende y'abantu bagiye bashimutwa. Ese impamvu bashimuswe yahindutse? Icyo ni ikibazo nibaza, icyo ni ikibazo Leta y'u Rwanda yagombye kwibaza. Barashimuta, bashimutse Joel Mutabazi, havuka abandi ba Joel Mutabazi nabo kandi barwanya akarengane bakora nk'ibyo Joel Mutabazi yazize. Bafashe aba bose navuze, havuka abandi nkabo kandi baracyavuka. Hari nabo bagiye bashimuta nyine nk'abo ba Sankara, Sankara namuvuze. Hari nabo n'abandi bamanutse baragenda baravuga bati reka tugende twiyamamaze tube ba perezida, duhindure ibintu biri hariya. Natanze urugero rwa Madame Ingabire Victoire, aho kugira ngo bamureke akore icyari cyamujyanye yagiye muri prison. Navuga Diane Shima Rwigara, wahagurutse nawe aravuga ati reka duhindure ibi bintu, reka nzane impinduka mu gihugu, nawe yarangirije muri prison. Hari abishwe, yewe bo nta n'uwabara, ni benshi cyane. Turibuka ba Rwisereka bishwe kera baciwe imitwe, hari abayoboke babayoboke bicwa muri ino minsi umwe ku wundi, abo bagenda bagatsinda mu mashyamba bagaca imitwe, abo batera ibyuma, abadamu barigishijwe tukayoberwa iyo bagiye, abavanywe muri prizo bakarigiswa tutazi, ntabwo wababara. Abo naba muri FDU inkingi tuvuze bishwe muri icyo gihe, hari n'abandi utakwirirwa ubara, benshi cyane. None se ko bica abantu, ko bafunga abantu, ko bashimuta abantu nk'uko kwa Sankara, harya ibyo baba bakoze, ibyo baba bashimutiye ngo kubera ko barwanya leta, ngo kubera yuko ngo birahinduka? Kubashimuta bituma ibyo bintu bizaho? Kuki nibo bagishimuta abantu barabashimuse mu myaka 20 na ishize, n'uyu munsi bakaba bakibashimuta, n'uyu munsi bakaba bakica? Reka nkubwire, mureke mbabwire Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, irabashimuta hakavuka abandi, irabica hakavuka abandi, nabo barwanya ko karengane, abo bose bazira. Ngira mbabwire ko ari nayo mpamvu niri nama uyu munsi twavutse urunana rw'Abanyarwanda ruharanira impinduka. Niyo mpamvu natwe twavutse kugira ngo dukomeze turwanye ako karengane, dukomeze turwanye ibyo bikorerwa mu gihugu. Duhora tuvuga nimuhindure, nimwune muri cumu, nimureke gukora ibi, ariko ntibumve. Rero gushimuta Sankara, gushimuta abo bose maze kuvuga, kwica ntabwo ariyo solution, ntabwo ari solution mu Kinyarwanda, ntabwo
ntabwo ari solution mubabarire muziki mbuze ikinyarwanda nabivugamo rero leta y'u Rwanda ni yunamura icumu nigende irebe igitera abo bantu bose guhaguruka bakayirwanya nirebe ikibitera gitumye natwe uyu munsi twarahagurutse tukaba twarashingiye urunana ruharanira impinduka muri kiriya gihugu noneho nimenye impamvu aba ari yihindura aho gukomeza kwica abanyarwanda no gushimuta abana b'abanyarwanda rero Jean Paul kugira ngo nsubize ikibazo cyawe sanka ruri hari abagenda bagatekeramo ibyo avuga kubera torture bamukoreye kubera situation yarimo bakamupakira bati genda uvuga ibigenda uvuga ibi kubera za interes zabo politique ibyo ngibyo ntabwo bihindura ko hari indi sankara uzavuka agakomereza uriya sankara yaragejeje kandi baravutse kandi bazakomeza bavuke natwe turimo twaravutse turahari turimo turaharanira ibyo sankara yafatiwe ibyo n'abandi bazize ndumva ruko nabikubwira Jean Paul murakoze ndumva ntanukundi byavugika urakoze cyane nta kindi bwongereho nkuko ubisorejeho ntabwo umuti ari ukugenda ushimuta umwumwe ikibazo nkuko nabitangiriyeho n'ukwica gitera ariko ntiwica ikimutera icyo gihe bagitera rero bazaguma ari benshi urakoze cyane Tabita reka turagaruka muri studio mu kanya
agafuni nakogaye utuze duchingi wacu Rwanda heri bihaza inaze kamwamata nyayo kandi muri studio zaragiteme ndagira ngo ngiye kuri kiriya kibazo cy'ububirigi nabanje kubabwira ko ububirigi bwavuze ko nubwo umuryango umwe w'ibihugu by'Uburayi wemeye ko bimwe mu bihugu bishobora gutangira gutemberera mu Burayi cyangwa se mu bihugu bigize Schengen States u Rwanda narwo rukarwaragaragayemo intore zigasimbuka zikamera amababa ngo ni kimwe mu bihugu bya mu bihugu biri munsi y'ubutayu bwa Sahara ngo cyemerewe kujya mu Bubiligi. Hari byinshi dushobora kuvuga kuri iyi nkuru ariko reka mvuge bikeya. Nibyo koko u Rwanda rwashyizwe kuri iriya list. Ibyo bikaba byarabaye mu byo batatubwira Kigali itavuga, ibyo bikaba byarabaye nyuma ya lobby yakozwe na OMS Organisation Mondiale nyine ishinzwe ubuzima ishyirahamwe ku isi rishinzwe ubuzima rikaba ryaravuze ko u Rwanda ruri mu bihugu bikeya byakoze cyangwa se byubahirije amabwiriza mu myitwarire ya COVID. Of course ntabwo twavuga kuri OMS tutavuze umuyobozi wayo ukomoka muri Ethiopia, ndetse bavuga ko Kagame amufiteho babaje amufiteho influence nyinshi cyane, ariko nubwo atamugira influence ibyo Kigali nkuko bavuga ngo ibintu byose nabambere muri ibi nabambere muri ibi nabambere mu kwitwara muri ibi nabambere muri mu bihugu bifite isuku umutekano doing business n'ibindi nk'ibyo, icyo byose turabizi ko ari amanyanga abanyarwanda bavuga ngo umunyarwanda ngo ni wa mbere muri doing business ngo mu Rwanda nako warangiza ukambwira uti abacuruzi bose bakomeye mu Rwanda batarapfuye barahunze, ugafata rujugiro ufasha ibihugu bitandukanye mu kurwana na COVID mu Rwanda we yirirwa rwose asabiriza ku mugaragaro amahanga mu Rwanda nta muntu umushobora kubona amafaranga atubutse ashobora kugira icyaba atari kubera ko atari abakozi batashobora kuyabona ahubwo kubera ko yagiye atabitekereza nyine ko hari igihe kimwe azabakenera, warangiza ukavuga ngo ubucuruzi bwateye imbere ugafata umucuruzi nka Rwigara ufite abakozi ahemba magana cyangwa se ibihumbi ugumva mfashe ikigereranyo gitoya gishingiye yenda kumenya ubuke bwa sosiyete yari afite, ariko noneho ukagenda ugafaking accident ukamuhitana warangiza ukavuga ngo urwana urwa mbere muri business. Ibyo amatechnique y'ubwayo turabizi ko ntabwo ntabwo ariyo agira u Rwanda rwa mbere muri ibi n'ibi, ahubwo ni ugusiga imva zahabu ariko ubizi neza ko kirimo ari amagufa. Bavuga rero ko impamvu imwe mu byatumye u Rwanda rushyirwa kuri uriya mwanya harimo n'ukuntu borohereje OMS kujya gukora testing mu Rwanda, abanyarwanda bagizwe guinea pigs biriya ziriya mbeba zo bapimira imiti. Ntabwo muzigira mwumva abandi ba complaining byagiye muri Congo, abanyekongo barasara barandika abandi baravuga bati turabyamaganye, mu Rwanda mwigize mubyumva ntibishoboka, ariko abantu bashimutwa ukumva baburi birengero barangiza ukumva ngo batewe bishinge bagatangira gupfa. Nabonye Reverend Christine Coleman avuga ati hari abantu baterwa inshinge bagapfa mu buryo budasobanutse nta kindi, nibyo bipima bagenda bajya kuwapimiraho kandi abenshi ntibanagaruka ntunabimenye.
mwabatsindi yo ngiye ariko intore iyo zivuga ngo tunejejwe n'uko Rwanda ruri kuriya mwanya ntabwo navuga uti at what cost ku kiye giciro n'igiciro kiguzi kingana gite kugira ngo uje kuri uwo mwanya OMS kwemere kugira ngo iryo geragezwa barikorere mu banyarwanda nta muntu ushobora no kwandika mureke basi banabyandike aha muri Amerika hari abantu bavuga bati twebwe turemeye badupime iyo ni choice nta kibazo ubahaye umuntu amahitamo kandi niyapfuye yishwe n'ibyo bintu uretse ko banateganyije n'ibyo byose na quantité cyangwa se na dose batanga kubera ko bagomba kugenda barebana side effects ariko ntabwo bahita babigenda ngo bagende bashimute mu Rwanda bashyira ahantu hatazwi n'ibyo batera ibyo bishinge no ntabwo ariko bigenda ariko nyine nta sinzi ikintu nshobora kubabwira izo za restriction zose zagiye zishyirwa mu Rwanda ntabwo zireba ibyo bareba bavuga ati OMS urashaka iki turakopera mudusabira amafaranga nta kindi iryo geragezwa mwebwe twe turemeye kurikora Kagame se ko atazajyana nayo cyo muro kutazagena yanje yabuzwa n'iki kandi baragenda urumva ngo bafata ngo ku muhanda akavuga ati tugiye no kujya tubafata ngo dutoranye abo tujyana yes ni ibyo ngibyo bajyana bazajye ku mwanya wa mbere intore zikabyina ati umwana w'umunyarwanda rwose yahawe agaciro tureje twirengagize na gatoya no kubirigi nibura bwavuze bati ntabwo ari byo kubera iki ubirigi bushobora kuba bwaramye ari ya matekinike koko ari itekinika ntaho bihuriye nukuri na dara cyangwa se na statistics nyazo ntabwo ariko zimeze ko zirahishwa kubera amatekinike y'u Rwanda ngibyo ibyo u Rwanda rurimo mukanya tarete niba bavuga ati tugomba guhaguruka banyarwanda ibi bizatugeza hehe niba koko tutagomba kugira umujinya nyawo umujinya mwiza nkuko kigeze yabivuze umujinya mwiza naho bigera kuri ibi nibura mu Rwanda tugahabwa amahirwe yo kwandika hakaba amahitamo y'ibyo dushaka gukora ariko kubona umunyarwanda ari wujya hambere asimbuka ngo twabonye uburenganzira bwo kujya mu Burayi ese harya ku Rwanda rwa mbere mujya mu Burayi kugira gute mwagiye mu Rwambere umuntu ava hambere akajya haka akajya kuri nimero ya kabiri kuri iyi komantere kandi kumwe na bwana Kamana Shide reka nawe muhe ikaze muri studio za Radio TM ashire nibunyumva ikaze muri ikiganiro urakoze cyane Jean Paul ndagusuhuje kandi ndasuhuza Tabita wakoze na intervention nziza ngasuhuza na ekipe ya tekinike idufasha muri ibi biganiro ndasuhuza n'abanyarwanda barimo kutwumva ndetse n'abazatwumva ngira ngo mite nkora komantere ndagushimira nanjye kandi nanjye ndagusuhuje ashira ariko ukomerezaho nyine uhite ukora komantere kuri twatangiye ikiganiro nyine ibyo byose wumvise wavuze komantere yatabita no kwayumvise wakomereza ariko nagira ngo uze no kugaruka kuri kiriya kibazo cyangwa nako kubyo twavuze yeah. Ushobora gukora komantere kugaruka kuri kiriya kibazo cy'ababirigi cyane cyane umunyarwanda n'agaciro bavuga ko tufite agaciro kenshi ariko mu by'ukuri dusa nkaho dukorerwa higeragizwa nk'izikorerwa handi mu bindi bihugu zikorerwa ku mbeba nibyo cyakora mwaze munyemerere mbanze ngaruke ku byo mwavuzeho kare mwaganiriyeho kare birebana n'urubanza rwa Sankara hari byinshi numvisemo ariko mu by'ukuri dusanzwe twumva kubera ko leta ya Kigali ifite ukuntu ikora ibintu byose kimwe rimwe na rimwe ukabonamo ubuswa ariko ukibaza impamvu bakomeza gukora mu buswa bikakuyobera hari ukuntu bagira bityo bakabeshya rubanda cyangwa se bagashaka kubeshya abantu byagiye biba mu muri situation zaho bagiye bica abantu ariko bakabeshya mu buryo abantu bapfuye duhereye kuri Kizito ngo yari yahuye ariko abanyamakuru bagiye bagasanga umuntu yari afite ibikomere gasaba kureba ati yari yarwanyije umuntu kandi yambaye amapingu ari no muri prison umuntu aramurasa kahuye yimwambuye ukongera ukumva ngo umuntu w'umwisilamu bari bajyanye gufunga ngo yasimbutse imodoka ngo rirukanka ngo baramurasa mbese buri gihe ugasanga arimo kubeshya ngiye no kuri covid ariko ndaza no kuyigarukaho
nabo mwabonye ibyegeranyo byinshi cyane byagiye bisohoka byari by'uko abantu benshi bandura cyangwa se abanyarwanda benshi banduye n'abaturutse hanze. Ibyago byose byaturutse hanze mu Rwanda ibintu byose bimeze neza, nta muntu ushobora kurwara, abantu barakingiye cyangwa se bafite n'urukingo cyangwa se ubudasa bw'abanyarwanda butuma batandura COVID nk'uko n'abandi bayandura. Ni ibintu rero bibabaje cyane kubera ko usanga birimo gukinisha ubuzima bw'abantu. Ngarutse ku rubanza rwa Sankara, mu birego bamureze harimo ibirego harimo icyamutekeje, baramurega ngo yashatse gukuraho Kagame. Ibyo rero bikaba bisekeje cyane kubera ko ntabwo tugomba gutekereza mu nzira imwe, dushobora gutekereza mu zindi nzira kandi tukabona ibintu mu buryo butandukanye. Gukuraho Kagame biterwa n'uko yagundiriye ubutegetsi, ntabwo biterwa n'uko abantu bamwanga cyangwa se ko abantu bashaka kumuhohotera. Biterwa n'uko hashize imyaka hafi 27 ayoboye kiriya gihugu ariko kiri mu yorogo, abaturage bahura n'akarengane k'indengakamere. Aho niho haturuka abantu bahaguruka bakavuga ati ibi bintu biguma guhinduka, impinduka zigomba kubaho. Sankara rero iki kirego bamureze ntikibaho, mu by'ukuri nta nubwo bagombye kongera kubisubiramo, ahubwo bagombye kubaza Perezida Kagame igihe azarekurira ubutegetsi. Kuko iyo yubahiriza itegeko nshinga tukaba twibuka ko ari igihango leta nuvuga abayobora bagirana n'abayoborwa, ariko icyo gihango ukagira utya ukagihindura mu nyungu zawe bwite kandi mu gihombo rusange cy'abaturage bose. Ibyo rero n'agahoma munwa kandi bigomba kuzahagarara vuba. Ikindi kibazo cyo gukuraho Kagame ni uko nta matora ahari asesuye, ni uko nta n'ubwisanzure buhari bwo gutekereza ngo abantu bisanzure mu byo bigisha abana, urubyiruko n'abantu bagire ubwo bwigenge bwo gutekereza, batekereze ku nyungu rusange, maze urubuga rwa politiki rwafungurwa abantu baze na Kagame arimo ko twemera demokarasi, abantu baze bavuge bati twe turashaka kuyobora iki gihugu, dore imigabo n'imigambi yacu ni iyi ngiyi, abantu bihitiremo. Ibyo kuba bidahari kuko urubuga rwa politiki rufunze nabyo biri mu gutuma abantu bahaguruka bakavuga ati igihugu ni cyacu twese, igihugu twese turagikwiriye, ntabwo dushobora kwemera ko umuntu umwe n'abantu bakorana bashobora kuza bakavuga bati igihugu ni cyacu, abandi mwese muraba bacishwa ahangaha cyangwa se muceceke cyangwa se ubwo murakubitwa inyundo. Ikindi kibazo cyagaragaye muri urubanza rwa Sankara nabonye ni ikintu abantu bakunze kwibagirwa, cyuko mu Rwanda nta nzego zigenga zihari. Ni ukuvuga ngo reka nibande ku nzego ebyiri komeye ariko zitigenga, ubutabera ntabwo bwigenga n'inzego z'umutekano ntabwo zigenga. Ntabwo rero byantangaza hejuru y'uko Sankara yagize ibyo avuga yirega, avuga ko hari abo bakoranye, avuga uriya perezida wo muri Zambia amurega ibintu bidafite gihamya. Ibi byose byerekana none ko uburenganzira bw'ikiremwamuntu butubaha muri kiriya gihugu, ko kugira ngo Sankara avuge ibi bintu bitandukanye n'ibyo yavugaga atarashimutwa bishobora kubyerekana ko n'umuntu yakorewe iyicwa rubozo, bigatuma aba muri pozisiyo cyangwa se avuga ibintu ku ngufu. Ibi rero kandi ntabwo mbivugira Sankara ko ntabwo igihe yicwa rubozo navuga ko bamukoreye ntabwo nari impari sinarihamya, ariko hari ibintu mu butabera bita ngo jurisprudence, ni ahantu ufata ikibazo ukakigeranya n'ikindi cyaba cyarabaye ukavuga uti birashobora ko byaba byagenze uko nguko. Ndibuka Kizito bamufata bwa mbere mu 2014 nabwo nuko yaravuze ati ibyaha byose ndabyemeye, ariko ubuhamya bwe bwaje gusohoka bwerekana uburyo yari yararenganye. Ibyo Sankara rero yavuze byose nta kundi yari kuvuga kuri njyewe, byose bikaba ari ikinamico rizwi n'abantu twese turabizi ko ari uko bigenda. Ariko ikibabaje kurushaho ni uko iri kinamico rikomeje
kuba intandaro y'akarengane ndengakamere abanyarwanda bahura nako byagombye kubera buri munyarwanda isomo ariko se abanyarwanda tuzafata amasomo imyaka n'imyaniko ndakeka ko igihe kigeze kugira ngo abantu bafate icyemezo cyo kuvuga ngo ubuzima ni ubwacu ntabwo ari Kagame buduhaye nta nubwo ari undi muntu buduhaye ubuzima urabuvukana kuko ari ubwawe nta wundi ubufite uburenganzira urenze wowe ariko ukanibuka ko uburenganzira bwawe kuri ubwo buzima buzana inshingano zo kubaha abandi aribyo iriya leta idakora igashinja abantu ariko igakora ayo makosa iri mu gushinja abantu kandi ikabashinja babekera ariko yo igakora ayo makosa bya nyabyo ni ibintu babaje cyane ariko byerekana ko impinduka nyazo zikenewe ubwo rero reka nkinira aho ngaho ku kibazo cya Sankara noneho njye kuri biriya ababirigi bavuze cyangwa se no kuri tonde rw'ibihugu byemerewe ngo kuba byemerewe kugira abaturage babasha gufata ingendo ibi ngibi nabyo ndabihera mu kintu gikomeye cyane muri kiriya gihugu ubuyobozi bwambuye abanyarwanda agaciro bubambura nibyo nakwita uwo muntu ariko ubusanzwe uwo muntu ariko dukeka ko uwo muntu ari ukuba juste umwana mwiza cyangwa se ngo kugira ubumuntu oya uwo muntu uvuga ni humanisme kwambura umuntu agaciro ke nk'umuntu ibyo rero bituma umuntu aba igikoresho bigatuma umuntu yakoreshwa no mu bintu bitubaha ubuzima bw'abantu aribyo bita le respect de la dignité humaine nifashije ingero nkeya cyane muribuka ikigeranyo cyasohowe n'ikinyamakuru gikomeye cyane cyangwa se n'itangazamakuru rikomeye cyane cyitwa France 24 igerekanaga uburyo mu Rwanda hari abantu bicwa ku manywa y'ihangu kandi bakicwa imbere y'abaturage icyo gihe leta y'u Rwanda yahise ibihakana ndetse n'abadepite mu depite nibagiye izina rye yahise atuka n'umuntu wari uhagarariye Human Rights Watch amwita interahamwe ariko ikigeranyo cyaje kwerekana yuko abantu barishwe leta y'u Rwanda mu gushaka kubihisha muri bwa buhanga bwabo tubona bwuzuyemo ubuswa bigaragara ko bafashe abantu bakabahimba amazina yabo bishe ariko ntabwo bari bazi yuko abantu bakora itangazamakuru ryigenga mu by'ukuri baba bazi n'ubwenge bazi n'ukuntu bakora n'abaprofesiyoneli baba barabyigiye ntabwo rero ushobora guhora wihisha iki kibazo kandi kirerekana ko inzego zo mu Rwanda zitigenga ari nabyo urunana nyarwanda ruhanira impinduka rushaka kugarura cyangwa se kwimakaza inzego iyo zigenga ntabwo umukuru w'igihugu ashobora kwifashisha izo lobbying ze hirya no hino noneho ngo afate icyemezo kirebana n'abaturage bose kirebana n'ubuzima bw'abaturage ngo noneho icyo cyemezo habure n'izindi nzego zaza kuvuga ziti ibi ntabwo tubyemeye ubundi hano ngo ari perezida rwagumye gufata icyo cyemezo hari inzego ziba zishinzwe kureba iyo mikoranire n'indi miryango mpuzamahanga zikajyana ikibazo mu nteko nshingamategeko cyangwa imbere y'abadepite kuko abadepite nibo bahagarariye abaturage abadepite bakavuga bati ibi ntabwo tubyemeye kubera iki bahuye n'abaturage ndetse rimwe na rimwe bihugu byateye imbere hari n'igihe mbere y'uko abadepite banafata icyo cyemezo habaho ibyo binakwita consultation publique ni ukuvuga ngo bashyiraho uburyo abaturage bashobora kuza bagatanga ibitekerezo kuri ibyo byemezo bishaka kubafatirwaho hanyuma noneho hakaza gukurikizwa ubusabe bw'abaturage cyangwa se ibyo abadepite bemeje igihe cyose rero tuzakomeza kugira inzego zigenga hazakomeza kuba amarorerwa muri kiriya gihugu ariko nanone byerekana n'uko dufite n'abayobozi nabo bambuwe cyangwa se badafata inshingano zabo nk'abayobozi kuko iyo uri umuyobozi ntabwo ari ukugira titire gusa ngo ni umuyobozi cyangwa kugira izina ngo ni umuyobozi harimo no kuzuza inshingano zawe inshingano rero z'umuyobozi wese muri sosiyete zateye imbere cyangwa ibihugu byateye imbere ni ugusubiza mu buryo bwiza bushoboka ibibazo by'abaturage ariko siko bimeze
kubera ko ubuyobozi abenshi bafite ubwoba ubwoba kandi bufite ishingiro ntabwo twabaveba kuko ukomye afungwa akicwa cyangwa akaburirwa irengero cyangwa agahunga n'izo nzego z'umutekano nazo zimeze nk'izashimuswe aho kugira ngo zikore zibumbatira umutekano w'abaturage aho gusanga zikora zikoreshwa mu kubahohotera kandi mu by'ukuri amafaranga bahembwa na amafaranga ava mu cyuye cy'abaturage ibi kandi njyewe nkabibonamo ko arabyishimira cyangwa izo ntore zihora zivuga ziti turi abakarindwi mu mutekano ku isi twemerewe kujya mu Burayi turakomeye nta covid dufite u Rwanda rwateye imbere bakabivuga birengagiza ko bene wabo inzara ibishe birengagiza ko muri kere gihugu nta muntu ufite garanti n'umwe yuko ari buryuka ari muzima urabyuka ukabona wafunzwe cyangwa se waburi birengeje cyangwa se wanahunze cyangwa wishwe ariko bakubwira ati ibintu bimeze neza ibyo rero niba bavuga ngo ibintu bimeze neza kandi bazi uburyo bari abaturage bahora n'akarengane ndengakamere n'ubugambanyi mu wundi kandi ubugambanyi ababukora ntabwo bushobora kuzabagwa neza ikindi navuga nuko ibi byo kugerageza imiti ku baturage biza kwerekana uburyo iriya leta mu mvugo zayo cyangwa n'imvugo za perezida wa repubulika aho bavuga bati dufite patriotisme gukunda igihugu ntabwo wakunda igihugu udakunda abana bacyo kandi ntabwo wakunda abana b'icyo gihugu ubageragezaho imiti iri bubice imiti izagira ingaruka zikomeye cyane izo ngaruka kandi zikaba ari ingaruka abanyarwanda baba abariho ubu ngubu cyangwa se abazabaho kera bagomba kuzishyura kuko izo ngaruka zizaba ku mikoro yabo ariko zibe no ku buzima bwabo abandi bo barimo gupfa ibi kandi nanone ntaho bihuriye nibyo abanyarwanda benshi b'intore cyangwa se abantu baturuka mu bihugu bya Afrika ya West bakunze kuvuga bati Kagame n'umupanafrikaniste panafrikanisme ni uguharanira inyungu z'abanyafrika muri Afrika ku banyafrika ntabwo panafrikanisme ishobora kuba kugambanira abanyafrika kugambanira abanyarwanda ujya gukora za lobbying kugira ngo baze kubakoreraho igeragezwa ry'imiti ntabwo panafrikanisme kandi ari ugutera igihugu cyawe cyangwa se igihugu cy'abaturanyi ngo gihungabanye abantu bice usahure icyo gihugu bitandukanye n'amahame ya panafrikanisme ni ukuvuga ngo rero ibi byose bigenda byerekana uburyo iriya leta ishingiye ku binyoma iterabwoba no kwica abantu birushijeho ibi byose bituruka mu bintu nakwita nka business gufata ubuzima bw'abantu ukabukoramo imishinga yo kugira ngo winjize amafaranga ni agahomamunwa ku buryo umuntu asigara yibaza ati ibi bintu bizagenda gute kuri njye rero ntatinze mu magambo ni ukwibuka ko ubuzima nta muntu wabuduhaye ubuzima bwawe ugomba kubuharanira umuntu akakubwira ati ni ukuri iki ndakwica kubera ati nta burenganzira ufite kandi nuza kunyica ndirwanaho tugomba kubahana ubuzima bwacu kuko tutubahanye abantu bazakomeza gutekamirwa ari benshi cyane ikindi ni uko tugomba kugerageza kugarura icyo nakwita gushyigikirana cyangwa se ibyo nakwita solidarite mu bantu ukavuga uti uyu mugenzi wagira mu kurengana nintamuvugira nintarwana ngo arenganurwe nanjye ejo bizambaho nicyo kiguzi nizo ingaruka zo kurebera amabi ni uko nawe azageraho akakugeraho kuko uko tuyarebera niko agenda aba yiyongera kugeza natwe azatugeraho niyo mpamvu abantu bagomba guhaguruka bakabirwanya kubirwanya kandi ntabwo ari ukurwanya Kagame ntabwo ari ukurwanya leta y'u Rwanda ni uguharanira uburenganzira bwacu bigatuma n'abo bayobozi bamenya ko abaturage bazi uburenganzira bwabo kandi ko ubuzima bwabo butagomba gukinishwa ibyo biri mu migabo n'imigambi y'urunara ruharanira impinduka ikindi
nabwirira izo ntore cyane cyane intore zabwibiraka byo gukora wa muco cyangwa se ka kazi kampe mukenda muki ibi bintu mu byukuri uragenda uhemukira mugenzi wawe ukora icyo kiraka cyo kumuhemukira ariko je nawe nawe jo baza bizakugeraho nawe uhemukirwe n'undi muntu uragenda ugambanira mugenzi wawe mutera urushinge ngo aramugeragezaho umuti nawe jo ushobora kugeragezwaho umuti none se mwibuke bangahe bari inshuti cyangwa se abayobozi twakwita ko bari bigereye cyane Perezida Kagame ariko bari mu buroko abandi bishwe ndetse bamwe akarigamba aho yigambye ku rupfu rwa Sendashonga aho ngaho yigambye ku muntu bakoranye ku muntu wanamufashije dukurikije ibyo twagiye twumva ariko amaherezo mwarayabonye none si ibyo ngibyo byo gukomeza kumwumvira ibyo gukomeza kumurebera bizakomeza ryari ko nibikomeza twese tuzashira nyamara kandi twagombye kwibuka ko tubanye twese mu mahoro n'amajyambere twese yatugeraho kandi burya niyo abantu batakundana ariko uburenganzira bwabo bukaba bwubahirizwa iterambere rikagera ku bantu bose mu byukuri umuntu ntabwo nyira gutekereza no gutumwanya wo kujya muri uwo muco w'abimuke ndamuke nibyo rero byatumye na nurunana ruhande rimpinduka ruvuka cyangwa se rushingwa kuko niwe hari intandaro z'ibibazo byinshi dufite ibibazo bya education ibibazo by'uburezi uburezi butari bwo mu ishuri gusa uburezi bwo kubaha uburenganzira bw'ikiremwa muntu uburezi bwo kumva ko dushobora kubana mu mahoro uburezi bwo kumva ko ibidutandukanya ari bike kurusha ibiduhuza uburezi bwo kumva ko ubunyarwanda rwo buduhuje kandi ko tuguma kugirisha amatwese nk'abanyarwanda aho gukomeza guhemukirana muri uwo muco nk'uko ndamuke kwera ko urahemuka uramuke ariko ejo bundi undi muntu azaguhemukira kandi ntabwo uzaramuka ubwo rero icyanyuma navuga nuko abanyamuryango bacu ba ARC ndetse n'abanyarwanda batwumva kandi bakeneye impinduka banazemera ko zigomba kubaho kuziharanira ni uburenganzira bwacu kandi ubwo burenganzira ni bwiza kuko kwifiza impinduka zizanira ibyiza abanyarwanda bose mu by'ukuri nta muntu agombye kubyanga usibye umuntu wumva agomba guhora arira ku mugongo cyangwa se ku cyuya cy'abandi bantu ibi rero tuzabigeraho nidukomeza gufatana muri urwo runana tugashyiramo imbaraga twese kandi ni ibintu dushobora kugeraho vuba cyane Jean Paul ndumva rero aho ngaho nahinira urakoze Teka ngushimire nanjye Shire Kamana kuri iyo contribution yawe yo kuri ndetse ari kubyasankara ndetse no kuri agaciro k'umunyarwanda nanjye nongere muryivuze ko abanyarwanda birabita agaciro mu byukuri barabakwiye no kongera bagasubira muri ya jambo agaciro ni iki niba agaciro ari ugushyira imbere umuntu umwe niba agaciro ari ukuvuga ko nta wundi muntu ushoboye kubura igihugu niba agaciro ari uko umuntu azajya agenda akakubwira ati uzajya mu gihugu igihe ukugenera igihugu ujyamo mubizi neza ko benshi batarenga umupaka badashobora no kujya mu bihugu baturanye ukavuga ngo ugiye kwishimira ngo EU yagushyizeho ngo wakuyeho ngo ko umwe ngo mugomba gutravelinga kandi mubizi neza ko no kugira ngo muzave mu gihugu bitazashoboka keretse uwo Kagame yemerewe reka rero nakomeza gutera kuri iyi ngingo ngaruke kuri ziriya ngingo nababwiye zimwe nzakomeza gukora isesengura cyangwa se itohoza nkazazigarukaho mu minsi iri imbere ndetse bitari na kera cyane mu kiganiro cyacu cy'ejo bundi kwa kane izo nta zindi inkuru zo muri Congo nari nababwiye ko hari ikintu kimeze nk'ikinamico kirimo gukinwa hariya muri Congo icyo kikaba ari cyuriya muntu bita Guido akaba ari umujenerali w'umumayimayi ukomeye cyane ntabangaririmo ko kabarebe ariwe wagiye umuha amafaranga igihe kinini cyane muri ino minsi rero leta ya Congo yavuze ko imushyiriyeho manda nabyo kugeza n'uyu munsi twige twanabyibajeho cyane ntabwo Guido ari mushyashya muri politike ya Congo niwe muntu ufite mayimayi ikomeye cyane ifite imitwe ahantu henshi mu minsi ishize yagiye agaragara baga n'abana banda bashyira ku mamodoka bakurura ibintu yarangiza akabafotora
ariko mu minsi muri iyi minsi hashize igihe gitoya bavuga ko ibirindiro bye yabyambuwe. Hari ikintu kimeze nka kudeta cyabaye, nawe asa naho nawe yasimbuye umuyobozi w'iyo mayimayi yitwa NDC Renove Nduma. Iyo rero ikaba yari umuyobozi wari yari asanzwe ufite ubuyeru witwa General Nyinwo Gido. Bavuga ko hari ahantu bari bafite ibirindiro, reka mwumve ukuntu ari byinshi, ukuntu yari afite yari ikomeye cyane iyo mayimayi twa akarere ngo ka Lukweti, Kahanga, Ibibwe, muri Mpati, Ruhanga, Bulende, Mweso, Karembe, ndetse ngo n'uturere twose turi mu majyepfo ya Rubero. Icyo nashaka kuvuga kuri utu duce ni ukukubwira ukuntu wowe udukurikiye iyi mayimayi yari ifite deployment cyangwa position nini cyane, akaba ari nayo mpamvu bidashidikanywaho ko yari ifite support ndetse idahigwa n'izindi zose, ahubwo ikajya iba protege. Bavuga ko General Gahizi Innocent Kabarebe yari yaramwemereye amafaranga ndetse n'uyu mayimayi, ariko kugeza ubu byabagoye kubera ko uyu yagiye kuri list ndetse nawo ni ubwayo ivuga ko ishyigikiye ziriya manda kubera yakoze ibikorwa byinshi cyane byihonya bwoko nako byihonya guhonyura uburenganzira bwa muntu, yicaga abantu nk'uwica udukoko inyamaswa zo kurya, yarangiza akabafotora agaseka abicaye hejuru. Ariko ibyo bintu ntibyigeze bigira ingaruka, aho bamaze kumushyira kuri izo manda na ONU igakora support ikanakora declaration ivuga yuko ida ko ishyigikiye izo manda, Leta y'u Rwanda na RDF binyuze muri Kabarebe wakomeje gufasha uyu mutwe, basanze bigoye cyane gukomeza gushyigikira uyu mutwe wa NDC Renove Nduma cyangwa Mayimayi Nduma y'uyu mugabo Gido. Noneho ni nabwo amasesengura arimo ajyanisha ko minsi itanu ku gucikamo ibice, bavuga ko yagabanye yitandukanyije yacitsemo ibice, bishobora ko afite isano n'ibintu biriho bibera muri Congo, haba muri za Sud Kivu ndetse no muri Nord Kivu. Harimo ibintu bya tension militaire bikomeje kuvuka muri kiriya gice, ndetse gukorana n'uriya ushakishwa ari we wumvikana nka komanda w'iriya mayimayi byabagora. Ubu rero bakaba wa muvugizi wayo ndetse afite n'izindi kinyarwanda yitwa Desire Ngabo, niwe wavuze ko yasimbuwe uriya Nduma nako Gido atakiri umukuru w'iriya mayimayi. Bakanavuga nyine ko ubuyobozi bwose bwasimbuwe ngo nk'uko nawe yabigenje ngo ibyo yakoze muri 2016 ngo nawe nibyo bamukoreye, bisa nkaho ngo ari nka kudeta. Jyewe nemera ko bishobora kuba birimo tekinike zindi harimo ndetse na za Kigali kugira ngo ishobore kubasha gukora n'abantu yisanzuye, kuko buriya umuntu bamaze kumushyiraho za manda bagasanga murimo murakora communication bishobora kuzamo ibindi bibazo. Ibyo rero bikabinjyana ku bintu bya Sud Kivu nzagarukaho mu kiganiro cyacu cy'ejo bundi, naho ingabo zivuga ikinyarwanda zakomeje kujya muri biriya bice bya Sud ndetse aho bavuga ko barimo bazambika uniforme, bambika nako uniforme umutwe ya mayimayi ikajya kwica abanyamurenge, aho bivuga ko n'uyu munsi biriwe muri za mikenke n'ahitwa Karingi ngo barwana. Iyo nibice ntazi ariko amakuru aturukayo avuga ko ari Karingi cyangwa Kiringi na mikenke, ariko bavuga ko intambara imeze nabi kandi abantu bariyo nabo bakavuga ko ari abantu bambitse uniforme ari abamayimayi bafitanye ibibazo n'abanyamurenge ndetse na n'izindi ngabo batekereza ko ziba zaravuye mu Rwanda nazo zigafatanya kugira ngo zijye guhiga abo banyamurenge. Impamvu nta yindi nuko babuze uburyo bakoresha, noneho bagashaka kugira ngo kiriya gice bagishyiremo abantu babo babashyigikiye kugira ngo imigambi bafite babashe kuyigeraho. Ibyo bibaye mu gihe Tshisekedi nawe yahamagaye abakuru b'ingabo ngo kuza kugira ngo baganire kuri ibyo bibazo by'umutekano biriho bibera muri Congo ndetse bigahurirana n'imyigaragambyo, ariko nagira ngo mbanze babwire ko imyigaragambyo nta ihuriye n'ibibazo by'umutekano. Reka yenda tubanze twumve Moise Katumbi kuri imyigaragambyo ahamagara abantu muri Katanga
kandi barayikoze uretse ko bazahirwa numvaga bavuga bati muri no rukatanga niho batayitabiriye nko byari bikwiriye ariko abandi bo barayitabiriye Kinshasa yarabaye habayeho n'abantu bakomeretse cyane ariko nibura bavuga ko nta mpfu nyinshi zahabaye imyigaragambyo karimo ba Jean-Pierre Bemba nawe wagendaga ndetse ari modoka hejuru agaragara asuhuza ababashyigikiye reka ndababwira ibyayo tumaze kumva Katumbi uko nawe yahamagariraga biwabo Katanga kuyitabira Lubumbashi Jambwen ni mweye benye mukini ni mweye benye inchi batoto wa Lubumbashi hii mukini ni abakongole bote amwene kuichika mwenjo muri katalake ya 3e fo penalty sasa wanafuya kushanje system yopale mine milomba mukue mingi tutatobola ile futubolo ile tone kama tacheza na nini paske wanaanza kuchezea population leo muna kupwa ma insecurite mateso inapita bamilete prezant wa seni wa bongo bale ba depite mwe benye muripotaka muribayua wari nome bengine bakunome atusate ele mambo tro se tro tatembea pa mwana mweye ipotone chasema muangarie hakuna munte una titre de propriete titre de propriete ya Kongo mujima ni ya bakongole bote maibantu bengine banawaya suma inakuwa yavu yole mine milomba tukue mingi sana dire no kuile dictature dire no kuile buiji muriwa bile barfaga bukulukulu kukataria bengine bashimame mafo proce kufunga bantu bintu ya bulebule ile mine milomba ile lua yabo barilete ile lua yaba mina kuile baiweke chini ya bitanda yabo kama ni muwese baitupe ule president wa seni atutake tena mambo tunatafuta Kongo yende kumbele bantu banze kuri ya busubui midi mangaribi na bapate makaji leo bantu bote bashakwa balofwa donc bantu banakuwa mamandia mumukini yabo bobenyewe donc ta marche na mwe tutakuwa na societe civile tutakuwa na bantu bote bale banapenda kuya bale banapenda mukini yabo tuoneshe banduku ile shiku acha tuli makaji yako bona auto tuloko parce que kaji itakuwa kukumbele itakuwa mzuri sana mwangalie mwe benyewe kule tulitoka na mwe na leo eri kule tunafika tukwenda kweushi parce que ma election ayikuwe mzuri apre wanatafuta kurudisha wale bantu barifanye ile ma election mubaya donc kama inakuwa ku marché ni souci muyua sema mwe bote mukuye ba mingi sana tuoneshe asema kweli batoto wa Lubumbashi batoto wa Katanga batoto wa Kongo bote abataki ile mabetizi ya vile aksanti Mungu amilinde. Rero ni Moise Katumbi aha yahamagariraga abanyekongo bo muri Lubumbashi muri ibice bya Katanga kugira ngo bitabire imyigaragambyo ndetse yitabiriwe ahantu henshi cyane ariko ndagira ngo mutaza kuyitiranya n'ibi bibiriho bibera muri Kongo by'umutekano nubwo byahuye niyo nama ni iby'imyigaragambyo nuko hari uwitwa Ronsard Malonda ndumva izina rya Ronsard Malonda nibyo Ronsard Malonda akaba ari umukuru wa seni cyangwa se ni ikigo cya leta gishinzwe amatora yongewe guhabwa icyizere bya Kongo narabivugiye ubushize nako mu mimaze kwigarukaho kenshi nubwo Tshisekedi ari perezida ariko hari ikintu cy'arrangement cyabaye hagati ya Kabila hari na mbere yuko asohoka ku butegetsi kugira ngo hatazabaye habe iyo transition ibeho kuko n'uyu munsi ishyaka rya Kabila bavuye ku butegetsi niryo rifite majorite donc batoye perezida mukandida bumvikanyeho ko ari Tshisekedi ariko majorite muri parlement iracyari ya ishyaka rya PPRD cyangwa se biraburi ya bufatanye bwa FCC niba ariko PPRD na Tshisekedi nibo bafatanyije batanga umukandida barashyigikirana ariko era ntabwo ndimo bivuko uko na uko bya yo dirukuntu yakozwe ariko batoye Tshisekedi nka president ariko majorite aba parlementaire baguma ari aba araba aba majoritari ya Tshisekedi ari yanako ari ishyaka rya Kabila ni gitangaza rero kumva ko batora umu parlement na ko umuntu wa seni
ushyigikiwe na Perezida Kabila ndetse wanamukoreye abaturage ro baravuze bati ntabwo uyu muntu dushobora kwihanganira n'ukuntu yagiye arya amajwi yiba amajwi ntabwo twakwemera ko yongera kuba ari we uhabwa uyu murimo nubwo bimeze bityo nubwo ari bafite majority ndabizi ko iyi nkuru ntayihuriye n'u Rwanda nuko Perezida Tshisekedi agomba gusinya kuri iriya nomination cyangwa se iriya tora batoye nka Perezida agomba kwemeza yuko uwo muntu nyine nawe amwemeye cyangwa se akamuvito winga donc ni ukuvuga ngo ashobora no kumwanga nubwo parlement yamutoye mpamvu rero nubwo mvuga ko bidahuye n'u Rwanda ariko ari ibyo kwitegereza imbere byenda bishobora kuba intandaro ya conflict hagati ya Tshisekedi nako ya yes ya Tshisekedi na Perezida wavuyeho Kabila kuko no mu magambo Tshisekedi yaravuze ati abantu bakora imyigaragambyo muyikore mu mutuzo ntababuza ntabwo ari nk'iwacu mukore imyigaragambyo mu mutuzo ariko ntimuze kwangiza ibintu kuko anabwira na ministeri nako na kabine ye ministeriye ababwira ati ndemeranya ndumva concerne z'abaturage ndumva impamvu barakaye kubera Ronsard Malonda kubera uburyo amatora agiye aba mu minsi ya mbere ariko ntabwo ari justification kugira ngo mwangize ibintu ariko myigaragambyo yo mu mutuzo yo iremewe naho zinumva ibyo ku bantu batumva icyongere na kw'igiswahili igiswahili cy'aba katumbi n'igiswahili kiri broken ariko yavugaga ati abantu birababaje kubona abantu b'abamandia mu mujyi wabo baba basabirizi mu mujyi wabo guess what iwacu nta ndugushobora no gusabiriza mu mujyi uri umwanda baragukubura ujyanwa muri ruhurura ujyanwa igikondo ukajya kubikwa abo iyo niyo complain bafite cyane ko niko gahinda bafite nuko mugiye kuba abasabirizi muri mu mujyi wanyu ariko nibura bo bafite ubwo burenganzira bafite uburenganzira bwo kwigaragaranya Perezida akavuga ati ntimwangize ibintu mukore marche police wigeze kwica abantu muri manifestation ye mu gihe cya mbere bareba Kambale bamukatiye burundu muri Congo kubera ko yisha abantu yes ejo bateye tear gas ariko nibyo ngibyo nyine babuza abantu kwangiza ko protesta arabaza baje kugaragambya abandi bakaza baje gukora ibindi ubujura abo nibo bangize izina ry'abantu baje kwigaragara ariko nabo bakavuga bati mwigaragambye ariko ntimwangize ibintu ni muri Congo ntabwo ari Burayi ndashimiye abantu bose twafatanyije ikiganiro mpereye kuri wowe Ashire Kamana ndetse na Tabita Gwiza n'abagiye batwandikira baduha amakuru ikiganiro cyacu cyabisoje ahangaha rero na hejo bundi mu kiganiro uyu munsi tuzagaruka ku makuru atandukanye arayo mu gihugu imbere ndetse no muri side hakomeje kugaragara umwuka udasanzwe aho tuzakomeza kubatohoreza bariya abantu bari mu minembwe ni bande amakuru ndizera ko saba twayabonye ubu none uko imirimo myinshi twari turimo isa naho itangiye kujya ku ruhande mugire rero ijoro ryiza mwari kumwe nange Jean Paul muri Kigali. Tatu ubarare nkamagana abantu ku mirenge bashaki wamazina uramano kuramoka kwirirwa byo biragurwa Yeah.
mbange ntama aha hoze hatuwe bahate yitabi impunzi mu mashyamba zihirwa Nivo